menya amateka kuri Chano ya ruganzurora umuhinzi w'igikundiro nka gahudu birazamirizo guhimbaza amurezi muremure intara yatsinze imbaga ihagaze itegeke na ni muri wa mwanya wamenya amateka kuri cyano yacu yamenya amateka n'umuco dukomeza kubagezaho amateka atandukanye y'isi uyu munsi twahisemo kubabwira intambara mbere y'isi mu kinyejana gishize abasore babarirwa muri za miliyoni bavuye iwabo aho bari bamerewe neza baje ku rugamba bagiye bafite ishyaka ryo kurwanira ibihugu byabo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana icyenda na cumi na kane hari umusirikari w'umunyamerika wavuze ati “Mfite ibyishimo byinshi kandi iyo ntekereza ukuntu mu minsi iri imbere ibintu bizaba ari byiza cyane numva bindi ndenzi icyakora bidatinze ibyari ibyishimo byaje kuvamo amarira nta n'umwe wari warigeze atekereza ko abo basirikare batagira ingano bari kuzamara imyaka runaka barwanira mu bubirigi no mu bufaransa iyo ntambara yiswe intambara iruta izindi ariko muri iki gihe yitwa intambara ya mbere y'isi kimwe mu bintu intambara ya mbere y'isi yose irusha izindi ni umubare munini wabo yahitanye cyangwa se abayikomerekeyemo hari abavuga kuko yahitanye abantu bagera ku miliyoni icumi ikamugaza abagera kuri miliyoni makumyabiri ariko nanone ibyo byose byatewe n'uburangara abakuru b'ibihugu by'uburaya bananiwe guhagarika ubwumvikane buke bwari hagati y'ibihugu byabo kugira ngo budafata indi ntera bugateza amakimbirane ku isi hose ariko ikintu gikomeye kirushaho ni uko iyi ntambara yasigije abatuye isi bo ibikomeri kuko yahinduye isi uburyo ingaruka zayo zikitugeraho na n'uyu munsi amakosa yatumye abantu wa batakariza isi cizeri intambero ya mbere y'isi yose yatewe no kubara nabi hari igitabo cyavuze kuko abayobozi b'uburaya babaye nk'imvumyi zagendaga muri ico gihe cy'amahoro co mu mpeshi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana icyenda mirongo na cumi na kane maze zigasitara kuri kabutindi zitabizi mu gihe cy'ibyumweru gusa bike icupa ry'ibigikomangoma cyo muri otirishe ryatumye ibihugu by’uburaya bikomeza byose byinjira mu ntambara bitifuzaga nyuma y'iminsi mikeya iyo ntambara itangiye umutegetsi w'ubudage twagereranya na minisitiri w'intebe wariho icyo gihe baramubajije bati ibi byose byatangiye bite yabashubije ababaye agira ati yewe iyo nibura hagire umenya uko byari kuzagenda abayobozi bafashe imyanzuro iteje akaga yatumye iyi ntambara irota ntibari bazi kuko yari kuzateza ingaruka nk'izi yateje ariko mu gihe gitoya abasirikari bari mu myobo bahuye n'uruva gusenya baje gutahura kuko burya abanyapolitike babateshaga agaciro abayobozi b'amadini bakababesha nabo n’abakuru bingabo bakaba abanyapolitike basezeranije kuko iyo ntambara yari kubagirira inzira igana mu isi nshya kandi nziza kurushaho wa mutegetsi wo mu budage wavuzwe haruguru yagize ati turimo turarwanira imbuto z'amahoro duharanira umurage wacu ukomeye mu gihe cya isi n'uwo mu gihe kizaza willisoni wari perezida wa leta zunze ubumwe za amerika yagize uruhare mu guhimba intero ihumuriza yaje kongera hirya no hino ivuga ko iyi ntambara yari kuzubaka isi ibereye demokarasi naho mu bwongereza abaturage bibwiraga kuko iyo ari yo ntambara yari kuzarangiza intambara zose ariko bose baribesha abayobozi b'amadini bashishikarije intambara byimazeyo hari igitabo cyagize kiti abarindaga ijambo ry'imana bayoboye abaririmbyi baririmba indirimbo zishishikariza abantu kurwana intambara bose bishoyemo yatumye bose bangana urumuka aho kugira ngo abo bayobozi b'amadini barandure urwango bararukonjeje hari igitabo cyagize kiti uretse kuba abayobozi b'amadini barananiwe gushyira imbere kwizera kwa gikirisitu ahubwo bagashyira imbere ibihugu byabo nta n'ubushake bwo kubikora bari bafite benshi muri bo banze kwigora bumvikanisha ko kuba umukirisitu bijanye no gukunda igihugu abasirikari bo mu madini yose iyo aya gikirisitu batewe inkunga yo kwica mu izina ry'umukiza wabo abasirikari bakuru basezeranije abandi basirikare ko bari bizeye insinzi mu gihe gito kandi ko urugamba rutari rugoye ariko siko byagenze nyuma y'igihe gitoya impande zari zihanganye ku rugamba rubura gica nyuma y'aho abasirikare babarirwa muri za miliyoni bahuye n'ico umuhanga muz'amateka yise ibihe bikomeye kurusha ibindi kandi birangwa n'ubugome abantu bahuye na byo bikabatera ibikomeri no, bakome, ku mubiri no mu bwenge nubwo abasirikare bapfaga ari benshi abakuru babo eybakomeje kubahatira kwiroha mu birindiro bizitiwe na zesenyenge no mu rufaye rw'amasasu ntibatangaje rero kuba abasirikare babo hirya no hino ku isi baragaragaza aho bar... baragaragaza aho bakomoka ahubwo bakomezaga kubaroha mu rugamba ni izihe ngaruka intambara ya mbere y'isi yose yagize ku bantu muri rusange hari igitabo cyavuze iby'umusirikare wavuye ku rugerero wagize ati iyo ntambara yangije imitekerereze n'imyitwarire y’abantu bantu gihe kandi koko yatumye ubwami butari buke buhirima burundu niyo yabimburiye ikinyejana cyamenetsemo amaraso menshi kurusha ibindi byose mu mateka y'abantu kuva icyo gihe abantu babona kuko impindura amatwara n'imyigaragambyo ibintu bidasanzwe ni mu buhe buryo iyo ntambara yahinduye isi ese twavuga ko yari ari nk'impanuka ikomeye gusa ese hari icyo ibisubizo by'ibyo bibazo biduhishurira kubirebana n'igihe kizaza ni mu kiganiro cy'ubutaha yari igice cya mbere cy'ikiganiro cyamenya amateka n'umuco twabahitemo kubabwira intambara y'isi ibiganiro byacu ntibigaruka turi kumwe muzadukurikira mu kiganiro cy'ubutaha yari umuhinzi w'igikundiro ruganzurora impara yatsinze impaka yemera kuba imparamubiri ariko nanone ikaba itegereje impanda ikaba yigirira impaga ariko n'ubugingo turi kumwe nshuti zacu mu kiganiro